nyakasani nyakasa uruweru sumba jos uhindu kibihe jos izina jawe kyubawe nyakasani nyakasa wakosi bikomeye tubibonye turizera eshadai. Banyeshuri beza cyane uwiteka bagire neza nibyishimo n'umunezero kandi na mahirwe akomeye cyane kugira ngo twongere kubona umwanya nk'uyu nguyu wo guteranira hamwe tuganira ibyerekeranye n'ubwami bwo mwijuru ndetse n'ubushake bw'Uwiteka. Izina ry'Uwiteka rishyirwe hejuru kandi abanyeshuri beza cyane mukundira ijambo ry'umuremyi wacu imigisha ituruka mu bwami bwo mwijuru ibasesekareho. Nkuko gahunda yacu rero imeze, mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu cy'umunsi wa none, ni byiza ko twishyira mu maboko y'Uwiteka kugira ngo atujye imbere atuyobore. Urakoze mwami, urakoze data kongera kandi kututeraniriza imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo twumve inama tugira n'inzira y'ukuri yariyo. Ngwino ubane natwe utuyobore utugire uko wifuza ko tubako mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Abanyeshuri beza, Uwiteka bankomereze iminsi yose. Hari hashize agahe tudaherukana, ariko kubw'ubuntu bwa Rurema twongeye kandi guhura kugira ngo tubashe kugira ibyo tuganirira hamwe bitwubaka, bitwungura kandi bitwerekeza isiyone. Ni umugisha ukomeye cyane. Banyeshuri beza cyane kandi nkunda, nishimira Uwiteka yampaye icyigisho cy'umunsi wa none. Umutwe wacyo uragira uti abagome ntibazakomeza gutegeka igihugu cyagenewe intungane. Abagome ntibazakomeza gutegeka igihugu cyagenewe intungane. Iki ni cyo kiganiro cyacu cy'umunsi wa none. Nifuza yuko abanyeshuri beza mukurikira kugira ngo twumve icyo Uwiteka atubwira kubyerekeranye n'abagome n'intungane. Isomo ry'urufunguzo turisanga muri Zaburi 125 umurongo wa gatatu. Haragira harya ati abagome ntibazagumya gutegeka igihugu cyagenewe intungane. Haleluya. Aya ni amagambo meza cyane, ni amagambo y'ihumure ku batuye isi yose, ariko by'umwihariko ku batuye igihugu cy'u Rwanda. Iyi ni inkuru nziza tugomba kwamamaza ku isi yose, maze abarushye n'abaremerewe bose bakagira ibyiringiro uyu munsi wa none. Shuti muvandimwe, banyeshuri beza cyane, iri ni ijambo rituruka mu kanwa k'Uwiteka. Uwiteka ati abagome ntibazagumya gutegeka igihugu cyagenewe intungane. Haleluya. Mwese muti amen. Iri ni ijambo ry'ibyiringiro, iri ni ijambo ry'amahoro. Ni inkuru nziza igomba kwamamara ikagira mu mpande enye z'isi yose, kuko abarushye n'abaremerewe bari ku isi ni benshi, abadafite ibyiringiro ni benshi.
kubera abagome ariko ijambo ry'Uwiteka riti abagome ntibazagumya gutegeka igihugu cyagenewe intungane. Umugaragu w'Uwiteka Daniyeli nawe abibona mu mayerekwa maze agiye kubona abona ubwami bw'isi yose bweguriwe intungane bweguriwe abera b'Uwiteka. Mugende musoma igitabo cya Daniyeli, aya magambo murayasanga mbo ubwami bw'isi yose bweguriwe abera b'Uwiteka. Haleluya! Dufite ibyiringiro shuti bavandimwe, ntimucike intege, ntimwihebe. Dufite ibyiringiro bizima kuko ijambo ry'Uwiteka ni rizima. Ijambo ry'Uwiteka ntiribeshya, ijambo ry'Uwiteka ni ukuri. Abagome ntibazagumya gutegeka igihugu cyagenewe intungane. Naho ubundi intungane zahinduka inkozi z'ibibi. Murabyumva? Abagome bakomeje gutegeka igihugu, intungane zibarimo nazo byazarangira zihindutse inkozi z'ibibi, nazo zihindutse abagome. Uwiteka ntabwo azabyemera. Iri ni ijambo ryiza Uwiteka yageneye abatuye isi, ariko by'umwihariko ubwoko bwanjye bw'Abanyarwanda. Mbese hano hari ikibazo. Dukurikije ijambo ry'Uwiteka tumaze kumva, Abanyarwanda baca umugani ngo ijya kurisha ihera ku rugo. Reka duhere iwacu. Mbese ubutegetsi dufite i Rwanda ni ubw'abagome cyangwa ni ubw'intungane? Banyeshuri beza, musubize ikibazo ni cyanyu. Mbese ubutegetsi dufite i Kigali i Rwanda dukurikije ijambo ry'Uwiteka tumaze kumva ni ubw'abagome cyangwa ni ubw'intungane? Shuti bavandimwe, Banyarwanda, Banyarwandakazi, iki kibazo mbabajije nifuza ko abaturage ba Kangondo bakinsubiza bwa mbere mbere y'abandi bose. Abaturage ba Kangondo, mbese ubutegetsi dufite i Rwanda ni ubw'abagome cyangwa ni ubw'intungane dukurikije ijambo ry'Uwiteka tumaze kubona muri Zaburi 25 umurongo wa 3? Baturage ba Kangondo, mbese ubutegetsi dufite i Kigali ni ubw'abagome cyangwa ni ubw'intungane? Ijambo ry'Uwiteka riti abagome ntibazagumya gutegeka igihugu iteka, igihugu cyagenewe intungane. Tugomba gushyira ku munzani tukareba niba igihugu cyacu cyagenewe intungane kiyobowe n'abagome cyangwa kiyobowe n'intungane. Iki kibazo ndakibaza abaturage ba Kangondo, iki kibazo ndakibaza abaturage bose mu gihugu cy'u Rwanda, iki kibazo ndakibaza n'abategetsi b'u Rwanda ubwabo. Mbese u Rwanda ruyobowe n'abagome cyangwa ruyobowe n'intungane? Nshuti bavandimwe, nyuma y'uko abaturage ba Kangondo basubiza iki kibazo n'abandi baturarwanda bose, hari abandi bantu batari Abanyarwanda bashubije iki kibazo. Batari Abanyarwanda bashubije iki kibazo. Reka twumve ukuntu bagishubije. Hano hari umudamu w'Umwongereza witwa Michela Rong, yashubije iki kibazo. Yandika igitabo cyita ngo Rwanda Assassins sans frontières, enquête sur le régime Kagame. Uyu mwanditsi Michela Rong yashubije ikibazo maze kubabaza. Mbese ubutegetsi dufite i Rwanda ni ubw'abagome cyangwa ni ubw'intungane? Michela Rong, mugende musome kiriya gitabo, arababwira imiterere y'ubutegetsi dufite i Kigali ubwari bwo. Birababaje. Uyu ni umwanditsi umuzungu Umwongereza, ntabwo ari umunyarwanda. Yamenye ibyacu,
arabyandika bise abanyarwanda mumaze kwandika ibitabo bingana iki bivuga ibyanyu kuki abanyamahanga aribo bandika ibyanyu mwebwe ntimwandika ibyanyu kandi ari mwebwe muzi byinshi kubarusha hano uyu mudamu Michel Aronge ati Rwanda assassin sans frontières assassin sans frontières ubwicanyi umwicanyi utagira umupaka abicanyi batagira umupaka enquête sur le régime Kagame mbese ubutegetsi dufite Rwanda nubwo abagome cyangwa nubwo intungane muzirikane ijambo ryavuye mu kanwa k'Uwiteka abagome ntibazagumya gutegeka igihugu cy'intungane shuti dufite ibyiringiro dufite ibyiringiro mu gitondo nigeze kumva umwana w'imfubyi ari kuri ari kubaboza ari gutakamba ati data mana dutabare abagome be kugumya kuduconshomera be kugumya kuturi bata umwana w'imfubyi aratabaza gukarubanda abamwumva ni bande se usibye Uwiteka wenyine ariko ijambo ry'Uwiteka riti ninjye papa ndetse na mama w'imfubyi n'abapfakazi ukora ku mfubyi agakora ku bapfakazi abakoze mu mboni y'ijisho ry'Uwiteka none imfubyi ziri gutakamba ku karubanda ziri kuvuma nakaga gakomeye uyu ni umwanditsi wa mbere reka twumve undi mwanditsi ukurikiraho umwanditsi witwa Judy River in Praise of Blood yanditse igitabo kivuga ngo kwishimishiriza mu maraso FPR Inkotanyi ni ku gitabo yacyanditse kivuga arangije maze FPR Inkotanyi ayiha ikirango cy'ingwe kuko ifite ubugome bw'ingwe uko ingwe iteye niko FPR Inkotanyi iteye uyu mudamu w'umukanada umunyekanada ahumekewe n'umwuka wera yandika igitabo ati kwishimishiriza mu maraso kwa FPR Inkotanyi mbese ubutegetsi dufite Kigali nubwo abagome cyangwa nubwo intungane shuti bavandimwe ngo duhere ku by'ijambo ry'Uwiteka rimaze kutubwira ngo abagome ntibazategeka igihugu ukundi ntibazakomeza gutegeka igihugu ukundi cyagenewe intungane mbese ubutegetsi dufite iwacu i Rwanda nubwo abagome cyangwa nubwo intungane Judy River yarabyitegereje ari mu gihugu cya Canada arebye ari kubona ibigikorerwamo abona ibikorerwa mu gihugu cy'u Rwanda arumirwa maze yandika igitabo ashyiraho ikirango cy'ingwe gishushanya FPR Inkotanyi umuryango wishimishiriza mu maraso nkuko ingwe yishimishiriza mu maraso banyarwanda dufite akaga gakomeye cyane ijambo ry'Uwiteka riti abagome ntibazagumya gutegeka igihugu cyagenewe intungane kuko amaherezo nazo zazahinduka abagome kubw'iyo mpamvu Uwiteka ntabwo azabyemera mwebwe mufite ibyiringiro biri kuzima mwebwe mufite urumuri rumaze kuzima mureba hirya mureba hino mureba imbere mureba inyuma mugasanga n'umwijima ntanzira Uwiteka arababwira ati inzira irahari muhumure abagome ntibazagumya gutegeka igihugu kundi iri ni ijambo ry'Uwiteka mbese wiringira ijambo ry'Uwiteka kuko ni ukuri niba uryiringira twibaza ikibazo mbese ubutegetsi dufite i Rwanda nubwo abagome cyangwa nubwo ari nubwo intungane niba ari ubwo abagome bugiye kuvaho iteka ryose intungane ziyobora igihugu niba ari ubwo intungane igihugu cy'u Rwanda kiradamaraye mbese ubutegetsi dufite nubwo abagome cyangwa nubwo intungane Judy River ari muri Canada yagenzuye ibikorerwa mu gihugu cyacu cy'u Rwanda maze yandika igitabo ubutegetsi dufite i Rwanda abuha ikirango cy'ingwe kubera ubugome bufite
bw'ingwe nakaga juti bavandimwe undi mwanditsi witwa Charles Onana nawe yitegereje ibikorerwa mu gihugu cy'u Rwanda yitegereza imikorere y'ubutegetsi bidufite iwacu Rwanda yandika igitabo kitwa Les secrets de la justice internationale enquête triquée sur le génocide rwandais uyu ni umunyamahanga wamenye amakuru y'ibikorerwa iwacu mbese ujye umenya amakuru y'ibikorerwa iwacu mu gihugu cyacu genocide yabaye mu Rwanda bayihaye isura itariyo bikimo cyo kugira ngo bayihe isura ikwiriye mbese ni bande bateguye genocide ugenda usoma iki gitabo mbese abakorewe genocide ni bande ugenda usoma iki gitabo kuko aba banditsi ni intumwa z'Uwiteka ce sont les apôtres de l'éternel ni intumwa Uwiteka yohereje muri iyi si ngo zimurikira abatuye isi ibyakuriye mu gihugu cyeguriwe Yesu Kristo umwami ariko ibiremwa by'umwijima byaragiye bihindagura amateka maze genocide bayihinda isura itari yayo ngo hishwe abatutsi abahutu nta genocide bakorewe abatwa nta genocide bakorewe ako ni akaga gakomeye uyu mwanditsi yagaragaje imitere yashubije iki gisubizo iki kibazo ndiho mbaza uyu Charles Onana yarakomeje ntabwo ahagarariye aho yarakomeza arashakashaka aranambuka agera muri Congo asanga akaboko ku butegetsi bwa Kigali kari muri Congo maze yandika igitabo ati Holocaust au Congo oh juti bavandimwe Holocaust au Congo nakaka mbese ubutegetsi dufite i Kigali nubw'abagome nubw'intungane banyeshuri beza reka dukomeze turebe abashakashatsi undi mushakashatsi wacu wigende witwa Kizito Mihigo yasize igitabo cyitwa Rwanda embrasser la réconciliation pour vivre en paix et mourir heureux uyu Kizito Mihigo nawe yasubije ikibazo nabajije mbese ubutegetsi dufite nubw'abagome nubw'intungane Kizito Mihigo mbere y'uko yigendera yashubije ikibazo mugende musome kiriya gitabo cyita Rwanda embrasser la réconciliation Charles Onana yanditse ikindi gitabo kivuga ngo Rwanda la vérité sur l'opération turquoise aha naho yasubije ikibazo maze kubabaza mu kanya hari undi mwanditsi witwa Bernard Lugan nawe ni umufaransa yitegereje iby'ubutegetsi bwa Kigali bukora arabyitegereza imyaka myinshi maze arumirwa yandika igitabo mbese we wani maze kwandika ibitabo bingaha ukurikije ibyo ubona ubutegetsi bwacu bukora yandika igitabo aravuga ati Rwanda en genocide en question ati genocide y'u Rwanda haracyari akabazo kuko isura bayihaye ntabwo ariyo genocide nyakuri yabereye mu gihugu cy'u Rwanda mbese ubutegetsi dufite u Rwanda nubw'abagome cyangwa nubw'intungane shuti bavandimwe abandi banditsi hano b'Abanyamerika banditse igitabo kiti Enduring Lies igitabo kigaragaza ikinyoma cyakwirakwije mu myaka irenga kikaba myaka 30 aba nabo bagaragaje ubutegetsi dufite i Kigali bashubije ikibazo maze kubaza mbese ubutegetsi dufite nubw'abagome nubw'intungane aba banditsi b'Abanyamerika bitegereje ibikorerwa mu gihugu cy'u Rwanda maze barumirwa bandika igitabo bakite ikinyoma cyakwirakwijwe mu myaka irenga 20 n'ibihumbi ni 30 mugende mu gisome kirabereka ubutegetsi dufite iwacu Rwanda ubwaribwo nakaga undi mwanditsi w'umufaransa witwa Pierre Payan nawe yashubije iki kibazo nababajije kivuga ngo
maze yandika igitabo ngo Noir Furieur Blanc Menteur, nawe yashubije ikibazo maze kubabaza, mbese ubutegetsi dufite i Rwanda nubwo abagome nubwo intungane, uyu mwanditsi nawe yashubije ikibazo. Mugende musome kiriya gitabo, shuti bavandimwe, iby'i Rwanda ntibisanzwe, iby'i Rwanda ntibisanzwe. Ijambo ry'Uwiteka riti abagome ntibazagumya gutegeka igihugu cyagenewe intungane. Birakomeye, birakomeye, nija mu Uwiteka ubivuga, ntabwo ari njye ubivuga. Abagome ntibazakomeza gutegeka igihugu cyagenewe intungane. Nshuti bavandimwe, kuki mwiheba? Ikibi kigiye kugera ku iherezo, Satani ageze ku iherezo. Tugiye kwinjira mu bihe by'abera b'Uwiteka, tugiye kwinjira mu bihe by'ubwami bwa Yesu Kristo. Ntabwo tuzongera kubabara ukundi, ntabwo tuzongera guhunga ukundi, ntabwo tuzongera kwishwa ukundi, ntabwo tuzongera kwangara ukundi. Tugiye kwinjira mu iparadizo. Haleluya. Hano hari ikindi kibazo rero. Tumaze kwibaza niba u Rwanda ruyobowe n'abagome cyangwa n'intungane. Abaturage ba Kangondo babishubi bashubije ikibazo, n'abanditsi batu batandukanye bashubije kira kibazo. Hano hari ruhaye ikindi kibazo, mbese igihugu cy'u Rwanda cyagenewe bande? Cyagenewe abagome, cyagenewe intungane? Igisubizo, umwami Mutara Rudahigwa yagitanze mu mwaka w'1946 yashubije iki kibazo maze kuba madihombabaza. Yatangarije isi yose n'abanyarwanda ko igihugu cy'u Rwanda cyagenewe intungane. Oh shuti bavandimwe, igihugu cy'u Rwanda cyagenewe intungane, ntabwo cyagenewe abagome. Umwami w'u Rwanda Charles Mutara Rudahigwa mu mwaka w'1946 yabitangaje ku mugaragaro, isi yose irabyumva, na Papa w'i Roma arabyumva, amuha umudari w'ishimwe. Igihugu cy'u Rwanda ni igihugu cy'intungane, cyagenewe intungane, ntabwo ari igihugu cyagenewe abagome. Mbese u Rwanda uyu munsi wa none rutegetswe n'abagome, rutegetswe n'intungane? Abaturage ba Kangondo bashubije icyo kibazo, n'abanditsi batari abanyarwanda barangije kugisubiza. Noho nshuti bavandimwe, icyicaro cya Satani kiri Kigali. Igihugu cy'intungane Yesu Kristo agomba kuyobora, ubu Satani niwe wicaye muri icyo gihugu, ni uri kukiyobora. Ariko ijambo ry'Uwiteka riti muhumure, abagome ntibazagumya gutegeka igihugu cyagenewe intungane. Jamais ntibishoboka. Nshuti bavandimwe, banyeshuri nkunda cyane Uwiteka yampaye, dore ikindi kibazo kintu gikurikira. Nyuma y'uko Charles Mutara Rudahigwa atangariza ku mugaragaro isi yose ko u Rwanda ari igihugu cy'intungane, ariko uyu munsi wa none kikaba kiyowe n'ibirimwa by'umwijima, Satani akaba ari wicaye ku cyicaro. Ikibazo gikurikira, mbese uyu munsi wa none igihugu cy'u Rwanda kiyobowe n'intungane? Igisubizo, imirimo ya FPR Inkotanyi yo ubwayo isubiza iki kibazo. Uyu munsi wa none u Rwanda ruyobowe n'inkozi z'ibibi. U Rwanda si igihugu, ahubwo ni Gehinomu. Hari umudamu umwe wigeze kuvuga, umubyeyi umwe wigeze kuvuga ngo mu myaka ishize, ati u Rwanda si igihugu ahubwo ni igihuru. Mbese ibikorerwa mu gihuru murabizi? Ibihunyira bitura mu gihuru, inzoka ziba mu bihuru, ibibi bikorerwa mu bihuru, urabyumva? Uyu ni umubyeyi umwe wavuze ati u Rwanda si igihugu ahubwo ni igihuru. Yaragitegereje ibigikorerwamo asanga atari igihugu, kuko igihugu kiba gituwe n'abantu, gikorerwamo iby'ubumuntu. Ahubwo aravuga ati
igihugu cy'u Rwanda si igihugu ahubwo ni igihuru naka u Rwanda si igihugu ahubwo ni gehinomu ni kuzimu kuko kiyobowe n'inkozi z'ibibi gusa muri aka kanya ngiye kubashyiriramo video y'umugabo twamaze iminsi dusengera twatabarije mu nzira zose zishoboka dutabariza ijuru abashoboye kugira mu bategetsi b'isi bagerayo Uwiteka akora ibikomeye maze inkozi z'ibibi ziramurekura ava muri gehinomu uyu mugabo ni Paul Rusesabagina ari gutanga ubuhamya bwahavuye ati mvuye muri geyino mviye kuzimu reka nshiremo ijambo rye muri kurikire maze mwumve igihugu cyeguruwe Kristo mwana uyu munsi wa none akaba ari igihugu cya geyino akaba ari igihugu kikuzimu kiyobowe n'ibiremwa by'umwijima bitagira imbabazi bitagira impuhwe bitekereza ku manywa na nijoro kunywa amaraso y'abaturage bacyo reka mbashiriye ijambo nitwa Paul Rusesabagina ubu nibwo butumwa bwanjye bwa mbere kuri mwese nyuma yo gusubira mu rugo maze iminsi 939 kuzimu muri gereza mu Rwanda mbere na mbere mbanje gushimira Imana umugore wanjye n'umuryango wanjye ndashimira kandi buri wese wanshyigikiye kuva igihe nashima umutiwe kugera ndakuwe harimo Amerika umuryango umwe bw'Iburayi n'izindi guverinoma nyinshi itangazamakuru imiryango itegamiye kuri leta imiryango iharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu abanyarwanda bagenzi banjye ndetse n'inshuti n'abantu benshi bakomeje gukurikiranira hafi ikibazo cyanjye by'umwihariko nkeneye gushimira Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuba zaritaye ku kibazo cyanjye nicyo cyakoze itandukaniro ijya Amerika yavugaga ngo ibintu bishobora gukomeza u Rwanda rwemeye kwicara ku meza mwarakoze kurengera ubuzima n'ubwisanzure bwanjye dusohoye iyi video ku itariki ya mbere y'imyakanga ariwo munsi w'ubwigenge bw'u Rwanda umunsi igihugu cyanjye kavukire cyabonye umudendezo kikava mu bukoloni ikibabaje nuko uyu munsi nyuma y'imyaka 61 abanyarwanda nta bwisanzure bafite ubu abanyarwanda ni imfungwa imbere mu gihugu cyabo naharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu bw'abanyarwanda na demokarasi mu gihugu navukiyemo mu buzima bwanjye bwose ariko mu Rwanda ruyobowe n'ubutegetsi bw'igitugu budaha uburenganzira abaturage bacyo kandi butihanganira uwo ari we wese utavuga rumwe nabo guverinoma yagerageje kuncecekesha binyuze mu nzira za politiki mu kungendaho no mu ihohoterwa kuva filime Hotel Rwanda yasohoka muri 2004 ibi byarushijeho kuba bibi nyuma y'itariki ya 9 ugushyingo muri 2005 ubwo nakiraga umudari ubwo bwisanzure wa perezida wa Amerika muri Kanama 2020 bashyizwe banshimuse nakorewe ubucuruzi ndafungwa kandi nkurikiranyweho ibinyoma bidafite aho bihuriye nanjye ntabwo nitabiriye urubanza rwanjye kuko byagaragaraga ko umwanzuro warwo wari wacuzwe n'utaraba nk'uko byari byitezwe ntamijwe icyaha nkatirwa igifungo cy'imyaka 25 muri imwe muri gereza mbi cyane ku isi ikuzimu Paul Kagame n'ubutegetsi bw'ishyaka rye Rwanda Patriotic Front FPR
buyoboye Rwanda bagerageje uko bashoboye kose kugira ngo bacecekeshe Burundi hamwe nange abanenga guverinoma yabo ibyo bakoze by'ukuri bigeretse isi isura nyayo yabo barashimuta bakurica rwoso bafungira ibinyoma barica kandi bahimba imanza ziteye isoni ku bantu bose batavuganwe nabo nagize amahirwe gusa ko ntishwe bitandukanye n'iby'abandi bantu benshi urubanza rwanjye rwarasakaye ku isi ariko ndumwe gusa mu bantu ibihumbi buri mwaka bagira ikibazo nk'icyanjye nizera ko ingorane zose uhura nazo mu buzima zishobora kukubera umwarimu niba witeguye kwiga ubunararibonye bwanjye muri jenoside yo muri 1994 nimwe mu masomo y'ingenzi nize yamfashije kurokoka mfunze nabi mu myaka 2007 gereza ishobora kuba ishuri usohokamo ufite impamyabumenyi icya mbere namenye nuko ibyatubaho byose ntidushobora gupfa umunsi wacu utaragera nizera ko ubuzima bwanjye bwarokotse kugira ngo nzababwire amateka yanjye icya kabiri namenye ko itsinda rito ry'abantu bafite ukuri ku ruhande rwabo rifite imbaraga zo guhindura isi ndabwira leta zose ko tutagishoboye gukomeza kurebera ibintu nk'uko bisanzwe nta muntu n'umwe wemerewe gukomeza gufata bugwate abantu hirya no hino ku isi atabihanirwa nta wemerewe guhonyora uburenganzira bwa muntu bw'abatuye igihugu cye kandi nta muntu n'umwe ushobora gutera ubwoba no kugenzura abantu ku isi yose amahanga azafata ingamba zo kubusa mu myaka hafi 30 ishize nibajije aho isiri ubu ndongeye ndabaza nti wasi we uri he wowe isi wararebereye mu gihe ibi bibera mu gihugu cyanjye none ingaruka yabaye umubabaro wa benshi ibibera mu Rwanda ni nka apartheid yahoze muri Afurika y'Epfo ibi byamaze imyaka 40 kuko ubutegetsi bwa Afurika y'Epfo bwari bufite abaterankunga bakomeye ariko nyuma y'igihe abari babushyigikiye babonye ko nta gaciro bufite u Rwanda narwo rufite abaterankunga bakomeye none igihe kirageze cyo kumva ko gukomeza gukorana narwo nta gaciro bifite karuta ubuzima bw'inzirakarengane nongeye kubashimira mwese kuba mwaramfashije kugaruka mu rugo nyamuneka nimukomeze iyo nshingano mufashe n'abandi benshi mu Rwanda inzirakarengane ziri mu kuzimu mu bihome byanze amagereza ndetse n'abandi benshi ku isi yose badafite ubuvugizi kandi badukeneye cyane murakoze mwumvise ubuhamya bukomeye umugabo wakoze ibikorwa ntashyikirwa isi yose ikumirwa maze Perezida George Bush akamuha umudari w'ishimwe murumva ubuhamya amaze kutubwira ubuzima amaze kunyuramo ibyo yiboneye n'amaso ibyo yabayemo n'abandi biri muri mama nararaye ngo bari mu gihugu cya paradizo ngo barashubijwe nuko ijambo ry'Uwiteka riti Satani azaza yarigize marayika w'iki umucyo
Satana zayigize marayika w'umucyo n'akarimi keza korohereje kamarayika w'igitangaza, akavuga ibintu byose ukumva n'ukuri, akavuga ibintu byose ukumva n'ukuri, akavuga ibintu 99 ukumva n'ukuri, maze agashyiramo akantu kamwe gusa. Kunjijuke zifite ubwenge bwagutse ahita amenya, uhita umenya uti, uhita uvuga uti, mva imbere Satani. Yesu ati Satani azihindura marayika w'umucyo muri ibi bihe turimo, ngo ku buryo n'intore z'Uwiteka zishobora kuzayoba. Muri ibi bihe rero abantu bazi ko Satani ari ikiyoka, ngo aza kururuka, ngo aza afite amahembe. Iyo dutekereza kuri ya Satani arishima, kuko tumutekereza uko atari. Nshuti bavandimwe, ijambo ry'Uwiteka ni rizima, ijambo ry'Uwiteka ni rizima, ijambo ry'Uwiteka riri kutubwira iki ku gihugu cyagenewe intungane ariko kiyoboye umunsi n'abagome. Zaburi 25:3 hatubwiye uko bigiye kugenda. Abagome ntibazagumya gutegeka igihugu cyagenewe intungane, naho ubundi intungane zahinduka inkozi z'ibibi. Twese tuti amina, kandi amina. Igihugu cy'u Rwanda cyagenewe intungane, amasezerano atigeze abaho mu mateka y'isi usibye iwacu i Rwanda gusa. Umwami Mutara Charles Rudahigwa yagiranye na Kristo umwami aduhamiriza neza ku Rwanda ari igihugu cy'intungane. Reka twongere tuyasubire mu gatoya kugira ngo abatarigeze bayatekerezaho uyu munsi wa none muyatekerezeho. Hari ku cyumweru, maze umwami Mutara Rudahigwa abwira amagambo adasanzwe Yesu Kristo, amagambo akurikira. Yicishije bugufi apfukamye imbere y'Uwiteka, yaramubwiye ati, abwira Yesu ati, Yesu, nemera ko ari mwe muyobozi w'ikirenga cy'u Rwanda. Nshuti bavandimwe, umuyobozi w'ikirenga cy'igihugu cy'u Rwanda ni Yesu Kristo, singe ubivuga, n'amasezerano. Umwami ati nemera ko ari mwe muyobozi w'ikirenga cy'u Rwanda, umuzi usohokamo ubutegetsi bwose n'ububasha bwose. Arakomeza ati, Mwami Yesu, nimwe mwaremye igihugu cyacu mugiha uruhererekane rurerure rw'abami kugira ngo bakiyobore mu mwanya wanyu nubwo batari babazi. Arakomeza, igihe cyateganijwe n'Uhoraho kigeze, mwarimenyekanishije, mwatwoherereje intumwa batuzanira umucyo n'ubuzima. Haleluya. Arakomeza ati, ubu ngubu tumaze kubamenya, tuzirikanye kumugaragaro ko ari mwe muyobozi wacu n'umwami wacu. Aya ni amagambo akomeye, nshuti bavandimwe. Hano aratangaza kumugaragara ati, ubu ngubu tumaze kubamenya, tuzirikanye kumugaragaro ko ari mwe muyobozi wacu n'umwami wacu. Mwami, mbahaye igihugu cyanjye, abaturage banjye, nanjye ubwanjye. Murumva amagambo akomeye? Arakomeza abwira Yesu bari kugirana ikiganiro ati, Mwami, mbahaye igihugu cyanjye, abaturage banjye, nanjye ubwanjye. Dukomeze twumve. Arakomeza abwira Yesu ati, ukore ku buryo abagabo mu Rwanda bakunda igihugu cyabo, bahirimbanire kugiteza imbere, kandi bakizanemo ya mahoro mwazanye mu isi. Mbese amahoro Uwiteka azanye mu isi tuyasanga mu Rwanda uyu munsi wa none? Dukomeze.
arakomeza ati bajugunye ari kuvuga ibyo abagabo bagomba gukora bajugunye kure yabo ubuyobe nibibi bya gipagane kugira ngo bakurikire ari ntakemwa ari ntahemuka inzira yawe mbese mu Rwanda nta myitwarire gipagane dufite nta misenge ya gipagane dufitemo ijambo uyu mwami yavuze rirakomeye kuko ni ijambo ryakoze ku nzego zose z'ubuzima bw'igihugu arakomeza ati abwira Yesu ati mukore ku buryo abategarugori mwumva ijambo ryanyu mukore ku buryo abategarugori bose bo mu Rwanda baheshe icyubahiro urubyaro rwabo babi nahemuka kubagabo babo nkuko namwe muri nahemuka ku itorero maze baremane nabo umubiri umwe amagambo y'uyu mwami na amagambo yavuze ayahumekemo n'umwuka wera kuko na amagambo afite imbaraga na amagambo arimo ubwenge na amagambo adasanzwe arakomeza ati babashe kurema imitima y'abana babo ya na amagambo y'abategarugori babashe kurema imitima y'abana babo ituruke micyubahiro n'urukundo byanyu n'igihugu arakomeza ati abayobozi bose b'u Rwanda bayobore iki gihugu mu butabera imanza zabo zose ntizikabogame ntibakite ku kimenyane cyari cyo cyose kugira ngo hatagira uwo ari we wese mu baturage banjye warenganwa bareke uburiganya bwose inzika n'urwango rwose mbese ibi bintu sibyo byimitse byafashe icyicaro mu Rwanda inzangano kubogama gutonesha ivanguramoko uyu munsi arakomeza ati uyu munsi mu izina ry'abaturage banjye nifatanije n'amahanga yose ya Gikristo ntangaza kumugaragaro ko Kristo umwami nanye nawe w'umuziranenge beguriwe ubwami bw'abantu bose ubu ngubu n'iteka ryose natwe twese tuti amina kandi amina nshuti bavandimwe uwiteka ni mwiza kandi uwiteka agira neza Uwiteka agiye gukorera ibikomeye abanyarwanda nk'ibyo yakoreye abakurambere bacu b'Abisirayeli mu myaka ibihumbi n'ibihumbagize ishize iyo dusomye Zaburi 126 umurongo wa mbere kugeza gatatu tuhasanga ibyo Uwiteka yakoreye abakurambere bacu b'Abisirayeli ari nabyo agiye gukorera abanyarwanda uyu munsi wa none utega amatwi mwumve ibyo Uwiteka agiye kudukorera Zaburi 126 umurongo wa mbere kugeza gatatu ubwo Uwiteka yagaruraga abajyanwe w'iminyago b'Isiyoni twari tumeze nk'abarota aya magambo agiye gusohora ku banyarwanda vuba cyane Uwiteka agiye kugarura abanyarwanda batatane mu mpande enye z'isi abatatane muri Malawi mu Bugande muri Tanzania muri Congo muri Zambia South Africa America Canada hirya no hino Australia hose ubwo Uwiteka agiye kutugarura tuzamera nk'abarota uko niko byagendekeye abakurambere bacu basogokuru bacu bo Abisirayeli umurango wa kabiri icyo gihe akanwa kacu kari kuzi ibitwenge nshuti bavani abanyarwanda ubwo Uwiteka agiye kudukura mu mpande z'isi maze tukamera nk'abantu bari mu nzozi mbese ibi bintu nibyo birashoboka ngo akanwa kacu kagiye kuzura ibitwenge tugiye gukubita gatwenge ijambo ry'Uwiteka rakomeza ngo n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo abanyarwanda mu minsi iri imbere indimi zacu zigiye kuzura indirimbo tugiye kuririmba tugiye guhimbaza kubera ibyiza Uwiteka agiye kudukorera icyo gihe
bavugiraga mu mahanga bati uwiteka yabakoreye ibikomeye uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye shuti bavandimwe banyarwanda abanyarwandakazi uwiteka agiye kudukorera ibitangaza uwiteka agiye kudukorera ibikomeye agiye kudukura mu mpande nye zisi tugiye kugaruka mu gihugu cyacu twishimye tuvuga tuti mbese n'iyo cyangwa turi kurota turi kuririmba maze tugiye guhimbaza Uwiteka iri ni ijambo ry'Uwiteka ibyo yavuze azabisohoza ibyo yatangaje azabisohoza ku mugaragaro Uwiteka akunda abanyarwanda Uwiteka akunda abamukunda kandi amushaka n'umutima wabo wose baramubona abaturu Uwiteka bakavuga ibigwi bye bakamamaza urukundo rwe bakamamaza ijambo rye bakamamaza ineza ye ntago bazigira bakorwa n'isoni abanyarwanda ntago tuzakorwa n'isoni muri ibi bihe bya none abanyarwanda turi kunyura mu itanura rya kumuriro uhera muri 90 kugeza gakanya ubwoko bw'abanyarwanda buri mu itanura rya kumuriro turi kurinyuramo ariko ntago turi twenyine turi kumwe na Yesu Kristo nkuko mu itanura rya kumuriro mu gihugu cya Babiloni Yesu Kristo yari kumwe na Shadrake na Meshake na Abednego babajugunye mari batatu ari ku mwami ati ndi kubona mu wakane kandi wakane asa n'umwana w'Imana uwo yari Yesu Kristo mu itanura rya kumuriro bariho batemberamo bigendagendera mu itanura baganira maze umwami ati Shadrake Meshake Abednego musoke maze basohoka mu itanura rya kumuriro uyu munsi wa none guhera muri 90 kugeza uyu munsi wa none abanyarwanda turi mu itanura rya kumuriro itanura rigomba kutwezaho ibyaha byacu rikatwezaho inenge zacu tukavamo turi abanyarwanda batunganirijwe gukorera Uwiteka batunganije gutwara inkuru nziza bakayikwiza ku isi yose batunganije kuba urwandiko rwa Yesu Kristo mbese iritanura turimo riri kukuboneza cyangwa ni uko ritwika niko uri kurushaho kugenda wegera Satani mbese itanura turimo rirakugirira neza shuti bavandimwe iritanura turimo iritanura abanyarwanda barimo ry'imibabaro y'ubwoko bwose itanura ry'amaraso itanura ryo kunyerezwa itanura ryo gufungwa abantu bazira ubusa itanura ryo kurenganywa itanura ry'ivangura itanura ry'ubugome bunyuranye iri tanura ritusigire ubuzima bunoze ubuzima butunganye ubuzima buboneye kuko nyuma y'iri tanura abanyarwanda bagiye kwishima ijambo ry'Uwiteka riti abagome ntibazagumya gutegeka igihugu cyagenewe intungane kuko bikomeje gutyo za ntungane nazo zazahinduka inkozi z'ibibi Uwiteka ahabwa icyubahiro kuko uyu munsi wa none yumvise gutakamba kw'abanyarwanda kandi akaba agiye gukora icyo abanyarwanda batigeze batekereza n'ubwoko bwatererwe ku isi yose ibihugu byose byo ku isi byateranye abanyarwanda bibajugunyira mu maboko y'abagizi ba nabi abanyarwanda ni banyakame ku isi yose ariko turi kumwe na Yesu Kristo wa undi wagendagendanaga na Shadrake Meshake Abednego mu itanura uri na uri kugendagendana n'abanyarwanda aho turi na ugiye kudukura mu itanura turimo maze umuryango wabo umujugu umuryango wabibumbye ugakorwa n'isoni utaragize icyumarira abanyarwanda ibihugu by'ibihanganye byo ku isi bigakorwa n'isoni bitagize ibyo bimarira abanyarwanda ahubwo byadushumurije abagizi ba nabi Uwiteka bagire neza dufite ibyiringiro dufite ibyiringiro mukomere mushikame abagome ntibazagumya gutegeka igihugu cyagenewe intungane amina kandi amina reka dusenge urakoze data mwiza urakoze gakiza kacu tugushimiye ijambo ryiza riduhumuriza ritwubaka utugejeje umuraga kanya abaryumvishe bose ribakomeze kandi abari baracitse intege ribasubizemo imbaraga tegutse ubwami bwawe kugira ngo isi yose ihuke mu izina rya Yesu Kristo amen.
Shut up.